Murakaza neza nk'uko bisanzwe turacyari kuri Go Understand Scholarship nk'uko tugenda tubagezaho updates nyinshi available opportunities tubafasha mu bigendanye n'ama scholarship ahantu henshi hatandukanye ku isi mu Rwanda ndetse n'ibindi bice byinshi bitandukanye mu gisata cy'uburezi aho ngaho twiyemeje kujya tubahereza ama updates ndetse n'ibindi bitandukanye kugira ngo mubashe kunyurwa ndetse no kuba mwagera ku nzozi zanyu. Rero turacyari muri Go Understand Scholarship aho tugenda tubagezaho ibyo byose kugira ngo bizabafashe muri academic process zanyu. Rero ku uyu munsi hasohotse itangazo rishimishije cyane, abantu bakoze application muri Mastercard muri batch 2 resulta zikaba zamaze kujya hanze. Mastercard Foundation ikaba yasohoye itangazo rigaragaza abantu babaye pre-selected cyangwa abantu bafashwe mu cyiciro cya mbere, ubwo byumvikana ko hazakurikiraho n'ikindi cyiciro cya kabiri. Rero hari byinshi bagiye bavuga bitandukanye ndetse tunababwira ama tips muzifashisha kugira ngo mwe mwabasha gutsinda iyo interview itazabatsinda, ahubwo muzayitsinde mubone scholarship muri Mastercard. Rero hano Mastercard Foundation ikaba yashyize hanze iryo tangazo, announcement of pre-selection results for the undergraduate scholarship under Mastercard Foundation Scholars Program at University of Rwanda for the academic year 2025-2026 for the batch 2. Hano bakaba basohoye resulta cyangwa pre-selection y'abantu bafashwe muri Mastercard Foundation muri batch ya kabiri. To all applicants cyangwa ku bantu bose bakoze Mastercard Foundation. Mastercard Foundation Scholar Program at University of Rwanda thanks all your admitted undergraduate students who expressed their interest for full funded undergraduate scholarship under Mastercard Foundation Scholars Program academic year 2025-2026 batch 2. Hano bakaba bashimiye abantu bose bakoze application muri Mastercard bari interest bapurayinze muri batch ya kabiri. Rero bakaba bashimira cyane uburyo mwitwaye kuba mwaragize iryo shyaka ryo kuba mwakora application yanyu muri Mastercard. Rero hano hari ibindi bintu bazagenda bakurikiza. Attached is the list pre-selected and not pre-selected candidates. Hano bakaba bashyizeho list y'abantu babaye admitted cyangwa babaye selected ndetse n'abandi batabaye selected. Ubwo ni pre-selected, abakoreye selection ndetse n'abandi batagize batabaye selected. Hano those who have been pre-selected will be informed on the next steps, interview and home visit. Hano kwa bano bantu bakorewe pre-selection hakaba hazaba icyo bita interviews, hazaba ama interview ndetse habaho n'icyo bita home visit kugira ngo babashe gukonfaminga cyangwa gutoranya abandi bantu ba nyuma bazajya mu cyiciro cya nyuma cya Mastercard Foundation, noneho bakajya muri mu ba scholars ba Mastercard Foundation cyangwa mu bantu bafashwa n'umushinga wa Mastercard Foundation. Rero hano ntabwo kugira ngo usinde interview ari ibintu byoroshye gutyo gusa, ahubwo bisaba kwitegura impande zose. Rero hano hasi iyi ni list y'abantu bagiye bafatwa cyangwa bagiye bakorerwa selection mu byiciro bitandukanye, harimo animal production, food science and technology, horticulture ndetse n'izindi nyinshi cyane. Hano twasangamo nka logistics, economics ndetse n'izindi. Ahangaha rero niho bagiye bafata abantu batandukanye, ariko ntabwo ari final selection, it is pre-selection, aho bazitabira interview ndetse bagakorerwa na home visit. Turabona ko ari list ndende cyane. Hano psychology, medicine irimo, pharmacy irimo, social work,
pharmacy ndetse n'izindi zitandukanye, biochemistry naho nibatanzwe, computer engineering ndetse n'ibindi bitandukanye. Aho ngaho Mastercard Foundation ikaba igiye gutanga ama scholarship ku rwego rudasanzwe. Rero niyo mpamvu ugomba kumenya ibi bikurikira kugira ngo uzabashe kuba umwe mu basikora ba Mastercard cyangwa mu banyamuryango ba Mastercard bafashwa na Mastercard Foundation. Abantu bayirimo bameze neza cyane rwose, abantu bafashwa na Mastercard Foundation ukabonamo scholarship nziza cyane. Rero that is why ugomba gucana ku maso kugira ngo iyi Mastercard Foundation ntigucike. Rero hano hari tips cyangwa ibintu ugomba gukurikiza kugira ngo ube wabasha gutegura interview yawe kugira ngo iyo Mastercard Foundation itazagucika. Hari ibintu bikurikira uba ugomba gukurikiza kugira ngo Mastercard Foundation uzayemeze cyangwa uyikonveke kugira ngo ube wabasha gukorerwa final selection kugira ngo ube mu bantu ba nyuma bazafatwa na Mastercard Foundation. Rero hano hari tips ugomba gukurikiza. Ikintu cya mbere uba ugomba gusobanukirwa Mastercard Foundation, indangagaciro bagendera ku biki, mbese baba bashingiye ku iki. Cyo ni ikintu cya mbere ukabanza ugasobanukirwa Mastercard Foundation values. Rero hano hari n'ikindi kintu cya kabiri ushobora gukurikirana kugira ngo uzabe selected muri Mastercard Foundation. Be clear about your story. Kuvuga inkuru y'ubuzima bwawe, uko byagenze wiga, uko wagiye uhandoringa challenges zitandukanye kuva utangiye ishuri ndetse no kugeza ugeze muri senior 6 ugasoza, ndetse ukaba ugiye kujya muri university. The way how to talk about your story, your past challenges about in your life. Ibyo ngibyo nabyo birakenewe cyane kugira ngo uzaba konveke babashe kumva story yawe n'uburyo wagiye uhandoringa ayo ma challenges, dore ko ari nacyo kintu bakeneye kugira ngo babasha kuba selected muri Mastercard. Nanone ikindi kintu ugomba kwitegura, prepare for the common interview questions. Hari ibibazo hano bagenda babaza muri interview bitandukanye. Ni ngombwa ko ibyo bibazo byose ubanza kubimenya. Hano nka first question akenshi bivuga ngo tell us about yourself, uyivuge wowe ubwawe, sibyo? Icyo ngibyo biri mu ni kimwe mu bibazo bibazwa muri Mastercard Foundation ndetse n'ayandi ma interview atandukanye. Rero ukabasha gusobanura weho ubwawe urinde ho ayo, then ukavuga challenges zawe, bakakubaza ngo ese ni ibihe bibazo wagiye uhura nabyo mu buzima. Ntabwo aho ngaho baba barimo kubaza ibibazo gusa, ahubwo baba bari no kukubaza the possible way, the solution have been used in order to handle the situations. Rero ni ngombwa ko ibyo bintu byose ubasha kubimenya, how to describe your situation, ibyo wagiye unyuramo in daily life, ukabasha kubihandoringa. Then akandi kantu, what is your goals, what is your purpose to be in Mastercard Foundation. Ukamenya ngo ni purpose zawe cyangwa intego zawe ku ahazaza kugira ngo ube wabasha kuba selected muri Mastercard Foundation, kubasha gupresentinga challenges zawe ndetse no gupresentinga intego zawe wifuza kugeraho. Yes, ibyo ngibyo ni ibintu byazagufasha kugira ngo waba selected muri Mastercard Foundation. Then the way how to manage money, uburyo umanaginga amafaranga. Yes, how financial skills, kuba wabasha kumanaginga amafaranga mu buryo butandukanye, atari spending gutyo gusa. Bakeneye n'umuntu bazafasha, bazahereza scholarship ariko akabaze no kumanaginga amafaranga. Yes, akandi kantu icyo bita speaking. If I say speaking, ahanga nta kindi kintu ugomba guhita wumva speak English, kuvuga neza Icyongereza. No, ugomba kuvuza Icyongereza neza cyane kugira ngo ube wabasha gutambuka izi step. Uko interview ntabwo bazayikora muri vernacular language, no, mu cyo mother tongue bazakoresha n'Icyongereza. That is why you have to be specific about speaking English in front of audience, especially when you are explaining your things, your challenges, your story. Aho ngaho ugomba kuba uri standard kugira ngo Mastercard ntizagucike. Rero izo zari zimwe muri tips
ushobora kuba wakwifashisha kugira ngo uzabashe gutsinda interview ya Mastercard ndetse na home visit, ukaba wateguye mu rugo hasa neza cyane kugira ngo nibaza kugusura bakareba hirya no hino bazasanga ibintu byose biri clear. Ariko ikintu cya mbere gisabwa ni mentality, speaking English and the way of expressing your things. Rero yari Go and Study Scholarship, aho tugenda tubagezaho ama updates, aho ngaho twabasobanurira ni ibiki ukwiriye kumenya kugira ngo ube wapasinga noneho final selection ya Mastercard Foundation, harimo home visit ndetse na interview. Nizere ko mwese murakomeza kugubwa neza kandi mukomeze mwitegure kugira ngo muzatsinde neza. Turacyari kuri Go and Study Scholarship.